nabasuhuje mwese mwese abari mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda by'umwihariko abantu bari mu karere u Rwanda duherereyemo komeze mugubwe neza. Naje uyu munsi mfite soya mu ntoki ziba zita soya, sinzi wenda uko iwanyu muzita, hari abazita soya beans, aba ni abivuga mu rurimi rw'Icyongereza ariko twe mu Rwanda tuzita soya. Soya rero burya nazo zirakamwa. Hari abantu bifuza kunywa amata nyamara wenda kubera ko batoroye inka ugasanga bari gukora bifuza amata bajya no kuyagura wenda akababihira. Reka ubwire ko niba ufite iki gihingwa cya soya ushobora gukora amata ya soya kandi ukarushaho kuryoherwa. Nitwa Isabelle Dusengimana, ngo wayikaze mu kiganiro cya none cyo guteka. Tugiye kurebera hamwe uko wakora amata ya soya. Iyi ni Hot Tuki TV yacu yizewe, kanda kuri subscribe niba utarabikora, ukanda kuri like, ume comment ndetse unakoreshe ya kugira ngo n'abandi iyi video ntibacike. Tutangiye rero nk'uko mubona ni inusu. Iyi ni inusu ya soya tugiye gukoresha twifuza intungamubiri. Ubundi abasa akamaro k'iki gihingwa bajya bakita inyama. Rero soya nayo ubungubu tugiye kuyigira inka tuyikame ivamo amata meza cyane wakoze wibereye mu rugo iwawe nta bikoresho byinshi ukeneye. Ni soya ukenera, uraza no gukenera isekuru. Wanafite isekuru za Kinyarwanda uraza kuyikenera, uraza no gukenera amazi kugira ngo ube uze kuyitumbika neza. Soya urayifite, mu kuyitumbika urayishyira mu gikoresho kinini nko mu isafuriya mu ibase, hanyuma ushyiremo amazi menshi utumbike soya yawe, itumbike mu gihe cy'amasaha 8. Soya iraba amasaha rero 8 yarashize, soya yacu twayitumbitse, maze kuyikura mu mazi murabona ko yatumbamye rwose, uyitumeye yatonoreka. Iyi ni ya soya yuzuye igikombe cyangwa se inusu. Ubundi yutimbitse neza amasaha 8, igikombe kimwe kibamo ibikombe bibiri cyangwa bibiri n'igice, mwabona ko itubura. Hanyuma rero urafata amazi akonje cyo muri ya soya duse nk'abayironga, ariko tuyironge dukunyuka tugira gutya, twitonze rwose. Soya yacu yamaze koroha, soya yacu rero twamaze kuyikunyura cyangwa se ni ukugira ngo tugabanyeho bino bishishwa byayo, impamvu mbikoze kuriya. Ufite akanya rwose wabikuwa mpaka byose byose bishizeho, ariko nta nubwo ari itegeko cyane, twe tubigabanyijeho. Rero umaze kugabanyamo ibishishwa bya soya ujya kuyiminina aya mazi ukayakuramo, ndakwereka ikiri buze gukurikiraho. Soya yacu rero imaze gutungana, imaze kumirenamo ya mazi, noneho tugiye kuyisekura. Aha ngaha njyewe ndi bukoreshe aka kamashini kayisya, ariko mu gihe utagafite wakoresha isekuru iyi ngiyi tuzi ya Kinyarwanda, isekura imyumbati, isekura amasombe n'ibindi, ugashyiramo soya yawe ukayisekura mpaka inoze. Inoze ukabona ko rwose yanoze, iri buze kuvamo ya mata twifuza. Dukurikizaho rero afata ya soya yishyiremo, warangiza rero ugashyiramo amazi. Ubundi igikombe kimwe cya soya kijyamo amazi ibikombe bitatu. Tugiye noneho kujya kuyisya kugira ngo tubone ya mata twifuza. Uragacomeka ku muriro ubundi twamaze kuyisekura, twamaze kuyisya yatunganye. Iyo ugiye kuyikoresha mu isekuru uyisekura nta mazi ushyizemo, ahubwo ukaza kuvangamo amazi nyuma. Urebye neza urabona ukuntu soya yacu yanoze. Tugiye gukurikizaho rero kumenenya.
akayunguruzo minini, hasi harajya amata, hejuru hasigaye ibikatsi bya ya soya. Ingawe ntabwo bijugunya, ndaza kukwereka ukuntu ikintu tubikoresha, kuko nta kintu na kimwe ubundi kuri soya kijya kijugunya. Gukoresha akayunguruzo hari igihe ubona ko muri bya bikatsi byacu hari amata yasigayemo, ukoresha akanete. Nete ni akantu kaba gapfumaguye k'agatambaro karagurwa, ubundi akaba ari ko ushyiramo ugakamura ku buryo hasigara ibikatsi. Ugakamura ukayungururira mu kayunguruzo hasi, nk'uko mubibona harajya amata, hejuru hasigare ibikatsi. Urabona ko rero amata tumaze kuyaminina. Nk'uko nari babwiye, igikombe kimwe kiravamo udukombe dutatu, yagera aha ngaha. Uru ni urufuro rwa ya mata. Hanyuma kugira ngo isuku imere neza, tugiye noneho kuyateka abire kugira ngo tubone amata ameze neza yuzuye. Wayogeje neza, uracanye umuriro, tugiye gusukamo ya mata ya soya. Ngira ngo murayibona rwose, murabona ko ari amata meza ya soya rwose, agashyushye kameze neza. Nayo rero arabira akameneka nk'amata y'inka asanzwe, bisaba kuyaba hafi kugira ngo nabira tuze kuyaterura ku ziko. Urategereze rero kugeza igihe amata ya soya twateguye abise. Urabona ko yabize, ni kigaragaza ko ahiye. Aha rero ku muntu ukunda amata, ku muntu wateguye amata ugiye kuyanywa, kugira ngo wenda ya mpumuro y'agasoya izamo igabanukemo, ushyiramo ibyo ushaka mu birungo nyine bakoresha mu mata. Ushobora gukoresha mu cyayicyayi, ushobora gukoresha umwenya, ushobora gukoresha agateyi, ugakoresha amajyane, ndetse ukaba washyiramo n'agasukari cyangwa akandi kantu gatangamo impumuro wifuza. Amata yacu ya soya twamaze kuyategura, harabonetse kandi ni karibu ku meza ku bantu bakunda amata. Amata rero yabonetse, yitegereje neza na rwa rukoko ruza ku mata, ahangaha ruzaho. Ngira ngo rero njyewe andyohere, nashyizemo agasukari, nshyiramo n'agatibage, nkora rwose amata ameze neza ryose. Ngira ngo murayabona ko soya rero igira amata meza kandi aryoshye. Aba ari amata ari konsantire, amata ameze neza rwose. Reka murarikire gukurikira videwo ikurikira, muraza kuba hano n'uburyo soya twayikoramo tofu. Nushikwe na videwo iza gukurikira, kandi mushimire iyo twabanye muri videwo ya none, uburyo bategura amata ya soya. Ngira ngo nawe niba uzajya ushaka amata uzajya uyitegurira, bigende neza cyane. Nitwa Isabelle Dusengimana, utarakanda kuri subscribe yose, nzi ikintu waba utegereje. Reka mushishikarize gukanda kuri subscribe, kandi mbikwibutse, umunsi mwiza.